Meze neza, twizeye ko mumeze neza cyane aho muri hose, by'umwihariko niba uri umukunzi wa Insta TV Show. Turagusuhuje kandi tuguha ikaze mu kiganiro cyacu cyiza cy'urukundo, cy'imibare, aho ugenda urushaho gusobanukirwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. So tudatinze rero, uyu munsi tugiye kurebera hamwe impamvu mu by'ukuri ishobora kubona cyangwa se ishobora kugaragazwa ni iyo witaye nyine ku mukobwa cyane. Ese bigenda bite? Ni iyihe mpamvu mu by'ukuri wita ku mukobwa cyane yarangiza akaguta cyangwa se akagusiga wenyine? Se biterwa n'iki? Ni ukubera iki nyine umukobwa akora ibyo bintu kandi wamwiteyeho kandi wakoze buri kimwe cyose ariko finally bikarangira umukobwa mu by'ukuri ave mu buzima bwawe cyangwa se agutaye? So mbere mbere yuko dutangira video yacu, niba uri mushya kuri Insta TV Show, reka tukwibutse gukanda subscribe, ukande like ndetse ukore na share kugira ngo ujye urushaho kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twa prodings. So please, if the ntibwo uca udakanze like mu by'ukuri, niba uhora ubona ibiganiro byacu cyangwa se uri umukunzi wa Insta TV Show. Hanyuma rero, impamvu ya mbere burya ishobora gutuma umukobwa aguta kandi wamwitaho cyane, wakoze everything, wakoze ishoboka byose finally nyine akaguta, ikintu burya kibitera, impamvu ya mbere mu by'ukuri ni uko burya ajyamwa wa weretse umukobwa kenshi ko umwitayeho cyangwa se umukunda cyane. So nihandi abona ko utari uw'agaciro. So rero umukobwa umweretse ko umukunda cyane cyangwa se umukeneye cyane kurusha ikindi kintu cyose, so ntiyaba wakwereka ko rero utari uw'agaciro mu buzima bwe. So niba ukunda n'umukobwa mu by'ukuri wituma abona ko umukunda cyane cyangwa se umukene cyane kurusha ikindi kintu cyose mu buzima bwawe, so noneho hahandi iyo umweretse ko mu by'ukuri nyine ari uw'agaciro cyangwa se iyo umweretse ko umukeneye cyane cyangwa se umukunda cyane, bituma nyine agusuzugura cyangwa se akabona ko utari umuntu w'agaciro mu buzima bwe. So niba utangiye kubyiyumva uti se ariko uyu muntu bite, kuki ahora anyiruka, uyu muntu ndatamfite ntabwo yabaho. So rero uwo mukobwa mu by'ukuri ntabwo kumwereka ko umukunda cyane cyangwa se umukeneye cyane ntabwo aribyo bituma agukunda cyane, ahubwo bituma agutakariza agaciro cyangwa se atanakubaha bitewe n'iyo mpamvu. So niba umukunda bigendemo gake, ubwo numwereka ko nyine umukeneye cyane, bazagufata nyine azagukandagiza ikirenge. So rero ugomba kubigendamo gake, ibyiyumvira ukabijyana gake, apana kumwereka ko umukeneye cyane, nawe ugomba kwereka nawe agaparitisipa mu rukundo, nawe akakwereka ko nawe agukeneye. Mwese mu by'ukuri umwe akaguca 50% undi agashyiramo 50%, kugira ngo mwese nyine mubashe kujya ubite ku kwiyumva muri rwa rukundo, apana umwe ngo niwe ukeneye undi cyane. So ikintu nacyo ugomba kugendura cyangwa se kugikosora niba udukurikira ukureba iyi video yacu. So noneho ikindi kintu cya kabiri rero ushobora gusanga kenshi, indi mpamvu ushobora gutuma umukobwa aguta cyangwa se akureka kandi kandi umukunda cyane pe kandi umwitaho cyane, so ese biterwa n'iki? Nk'ahandi usanga mu by'ukuri akubona byoroshye, se ntabwo mu by'ukuri mu rukundo rwanyu akubona byoroshye, ntabwo niba umukobwa agukeneye cyangwa se agushaka ntabwo uzi kumubwira ati ntabwo mboneka, ntabwo uzi kuvuga oya cyangwa yego. So niba ari oya, ni oya, please just hagarara nyine kuri answer cyangwa se ku mwanzuro wawe. So niba uri umuntu uzi gukoresha oya cyangwa yego, ni ibintu byiza cyane bishobora gutuma umuntu atagutakariza agaciro cyangwa se mu by'ukuri aba yakubona ukundi kuntu. So rero niba ni umubano wanyu, niba uko kubonye kose ariko niba uko gushatse kose ariko akubona, niba mu by'ukuri avuze ati ngiye online nawe jya online, kandi mu by'ukuri ntabwo wari ufite gahunda yo kujya cyangwa se hari ibyo wari urimo bitari ngombwa ko mu by'ukuri ujya online, ariko kubera buri munsi kubera ko ari icyo gukina nyine agushaka ati ngomba kubikora, cyangwa se n'ikindi kintu runaka ati nkeneye iki kintu kandi ugomba kugikora, nkeneye amafaranga ya n'aya kandi ugomba kuyohereza, n'utayohereza ubwo ni ikibazo. So rero kumva kubera ko umukunda cyangwa se umukunda cyane, mu by'ukuri ibintu byose akubwiye ko ugomba kubigendera cyangwa se ugomba kubyemera. So aho ngaho umenya ko urimo uri long way, uri mu nzira mbi. So aho ngaho mu by'ukuri bizatuma uwo mukobwa aza gufata nk'igikinisho cyangwa se aza gufata mu by'ukuri
nka telecommande nka numva cyangwa se nka televiziyo ko televiziyo ifite ikintu cy'ikontrol cyangwa se mu by'ukuri bumeze nk'igikinisho cye. So rero ntugatume umuntu agufata nka televiziyo cyangwa se nk'igikoresho cye kuko niwe nyine uba ugikontrola, niwe uvuga ati iki kigomba kujya muri uyu mwanya, iki kigomba gukora ibi ngibi. So rero mu by'ukuri iyo utumye umuntu agufasha agufata igikoresho cye n'ahandi birangira mu by'ukuri rwa rukundo rwanyu mu by'ukuri ntabwo ruramba cyangwa se wa muntu agusiga uko yishakiye cyangwa hano ubuzima bwawe uko yishakiye kuko abatse uyu muntu ntabwo ari serious. Uyu muntu nkoresha ikintu gutya na gutya undi niyo ntabwo yaza aba yamukoresha iki kintu. Uyu muntu ntabwo ari seriye, ntabwo ari umuntu respect cyangwa ntabwo ari umuntu w'umugabo. So rero icyo kintu ukirinda mu buzima bwawe cyangwa se igihe cyose ukundana n'umuntu. So nanone ikindi kintu rero gishobora gutuma umukobwa aguta kandi umukunda cyane umwereka ko umwitayeho cyane birenze uko ubitekereza, ni handi usanga handi mu by'ukuri ugira igihe kuba utagira igihe cya nyacyo mu by'ukuri uganiriza umuntu. So ugasanga mu by'ukuri igihe washatse kumuganiriza ntabwo ari igihe cya nyacyo. So ntuzi igihe ushobora kubona cya nyacyo ugomba kuganiriza umuntu. So ugasanga mu by'ukuri umukobwa ntari muri mudu nziza cyangwa se mu by'ukuri ntari guca mu bintu byiza. So rero ukaza ugahita umubwira ibintu byinshi ati ndagukunda cyangwa se n'urugero ati twakora iki ngiki ati dusoye, kandi umukobwa ntabwo ameze neza nyine agasanga ushaka kumukoresha ibintu nyine mu by'ukuri bitari ari muri situation mbi cyangwa se atameze neza, wowe ugashaka kuzana ibindi bintu. Niba n'umukobwa gufata ubundi ni ikigori igihe umuntu ari seriye umuntu bitebye ubundi. So niba n'umukobwa kuba umuntu ashobora kuguta ni urugero umukobwa yahuye n'ibyago yahuye n'ibintu bitari byiza mu buzima bwe, wowe ugashaka kuzana ibindi bintu ugashaka kuzana nyine mu by'ukuri izindi feelings zitari nziza. So rero ugasanga hano n'umukobwa gufashe nk'umuntu utari seri cyangwa se umuntu utazi icyo ashaka muri uwo mubano wanyu. So rero ujya witonda cyane mu gihe uri mubana n'umukobwa mu by'ukuri kuko bishobora gukora ikosa rimwe bigatuma aguta cyangwa se yigendera bitewe nawe utuntu bintu uri gukora runaka. So ikindi kintu nyamara ko tukigera, niba uri mushya kanda subscribe kandi like ndetse ukoresheje kugira ngo urusheho kubona ibiganiro byacu. Nanone ikindi kintu cyane tugiye kugira gusubezaho, akenshi ubaha igihe cyiwe igihe muri kumwe. So jya ukunda kubaha igihe muri kumwe. So reka ngushime cyane tukabonye muri video, niba urushya kanda subscribe kandi like kugira ngo urusheho kubona ibiganiro byacu igihe cyose twabyaprodukte. Ndabakunda cyane.